Tugomba kujyanayo. Uriya musaza nyine namwemera mu bintu bibaho. Ngaho icara hano ngubaze akantu. Nyine uriya musaza. Ubundi bakwita nde? Banyita Valesi, hano mu Runyonza yanyubakiye inzu ebana muzehe leta. Niyo mpamvu ngomba kumutora. Ariko tuzi Papi Ndahiro, siko bamwitara? Tuzi Ndahiro Valesi Papi ko ari umunyamakuru wese. Nawe uri umunyamakuru wo muri ino karitsiye? Oya, ntabwo ndi umunyamakuru. Ahubwo njyewe ndi umuntu w'umuturage. Muzehe yararebye abona ko nataye ubwenge, ahita avuga ati ariko rero mu bintu bibaho. Ndahiro, ngaho uvayo hano wicare nyine umpe amakuru neza. Ayahe makuru? Icara hano nyine nyakubaze. Mfite nayo ngayo. Nayo ngayo yanyubakiye inzu uriya musaza rwose, ntugereyo ahubwo uzamushimira. Ego. Ese ubundi Ndahiro, mu buzima busanzwe ubayeho ute? Mbayeho mu manegeka, ariko boss yavuze ati mu bintu bibaho va mu manegeka ko wiseka. Yavuze ati wowe unundi ni umunyarwanda amuhaye agaciro akira cesi wanjye umunyarwanda n'umusaza uzamusuhuze kuko uramujama. Yavuze ati mu bintu bibaho nta baturage banjye bashaka kubandana. Ndahiro, ubundi se umaze igihe kingana iki muri Kigali? Muri Kigali mazeyo imyaka 20, 13. Imyaka 13. Uba hehe? Mba hano mu Runyonza. Hano niho mu Runyonza harya? Ariko mu Runyonza ubanza batorohewe. Oya. Ahubwo nuko twagize ibibazo. Mwagize ibihe bibazo? Mwagize ibihe bibazo? Ni ukuvuga ngo uko byagenze, hari abaza barahita, abandi nabo bakaza. Twaba twibereyeho mu mujyi wa Kigali dushaka kuza abajumba bahita batambuka bamwe bahita umva musa. Buriya ni nko muri Kongo, bariya tumwe tuzabarasa. Ubahora iki? Hari ikibazo mufitanye? Bariya bariya basigara abantu. Baba we, bariya noneho ni ingero. Nujyayo bizagenda bite? Bariya bose bariya baza bashaka gutera u Rwanda rwa Kagame. None se urashaka kujya muri Kongo? Bariya basore banjye. Ah, Ndahiro, rwose ndumva ibyawe ntabwo byoroshye. Nzabarasa amapenaliti. Mbese ubundi ko bajya batubwira ngo mu Runyonza ngo haba indaya nyinshi, nibyo koko? Ejo bundi nari Ngo n'inzoga, ngo n'iki? Ejo bundi nakaguze, ariko indaya ntabwo ziba inaha. Ziba ku Mubuga. Ziba ku Mubuga? Ewe, ese ko tujya twumva amakuru hirya no hino ngo mu Runyonza ngo ebana ngo barakamejeje? Bariya. Bakabenzi, inzoga, umugore, ebana. Eh? Reka baba bababeshya. Ntabwo twebwe iyo tumaze kunywa urwarwa rwa 300. Urwagwa mu rugura 300? Aya, hari inzoga. Ni urwa bitoki se, ni rwa bijumba, ni rwa birayi? Twumvikane. Umva se, buretse gake. Hari inzoga igura 400. Iriya nzoga rero turayinywa kubera ko nta bushobozi dufite. Muyinywa kuko nta bushobozi mufite? Yewe. Mwagiye muzireka se namwe izo ngizo, mukinywera izihenze nk'abandi bose? Mwese ubu urankurira urwangahe bwo? Urwagwa se? Reka reka, njyewe ntabwo nagurira umuntu ikintu ntanywa. Noneho rero ibintu ukuntu byagenze, byabaye ibibazo neza neza. Gute gute? Gute yapfa pinda paka n'iruhande paka, nuko byagenze. Noneho nakwambara inkweto ngo buriya ngo ngo rwora umweru kugira ngo ugende abo birasaba gusiga inkweto. Ayo niyo makuru wari umfitiye? Ayo niyo makuru wari umfitiye? None tugarutse ruguru gatoya. Ayo makuru nayo nkufite. Ngaho noneho ndashaka kumpa amakuru wari umfitiye, kandi ukavuga cyane, abadukurikiye hariya bakabasha kukumva neza banakureba. Njyewe rero umwana gusakuza ntabwo ajya gusohoka. Ibivuga ibyanjye biri mu mutima iyo bibaye wowe. Ngaho ibyo bikuri mu mutima nanjye nibyo nshaka rero. Bashaka gucukura. Uwo mutima wawe wusatura, inkuru yose irimo uyishyire hanze, urumva abantu bayumve. Huh? Babyihorera. Eh? Umunsi kuba Urabyihoreye se aka kanya? Kuba uri umugabo, Eh? uzahura n'ibibazo. Eh. Nawe wahuye nabyo? Turi umugabo se wowe? Kareka, ntabwo ndi umugabo, njyewe ndi umugore. Wowe se ubibona ko ndi umugore? Eh. Umva, kuba uri umugabo uzajya umenya ko uzarobora kuri iyi si y'Imana. Kandi njyewe ndi umugore, si ubibona ko ndi umugore njyewe? Twumvikane, twere guserera wa mugabo. Ubuse twaba dupfa iki, Ndahiro? Ntaho, njye nitwo Ndahiro. Eh. Banyita Varesi. Bakwita Valensi, ariko ngo bakwita Valensi. Valensi Aha rero. Hano hepfo rero abantu baranyitiranyije, reka amakuru nyatanga. Urumva, baranyitiranyije banzana mu muziki ntabwo bakwiye kujyamo. Ngo bakugize ute? Eh? Uriya mugabo nimuhura buzabamukoraho. Wowe? Ndahiro Valesi Papa avuga amakuru yewe arambitse. Iyo mfite akaradiyo kanjye rero buriya nkamwumva. Eh. Uriya muntu uzamumere cesi, uriya muntu noneho nyanya kubawa uzatuma ubwite rwose. Noneho rero shefu we. Ngo ibintu ukomeje kubitwara ku murongo. Gake gake, polepole njo mwendo, nize amashuri atatu abanza. Wize amashuri atatu abanza? Mm. Ariko yose yaje kugupfira ubusa. Oya, wanyitsubirize. Eh? Byaje kugenda bite nyine? Ayo mashuri wize uri kuyabyaza iki muri iki gihe? Noneho rero urabona kubona n'abantu bize asibye Nyakubawa, uvuga ati Nyakubawa, ariko uramuzi? Nyakubahwa? Ba nyakubahwa rega ni benshi. Ba Nyakubawa. Hari Putini. Oya, uramuswe, urabona ntabwo yaza muri raporo yanjye hamwe n'abandi muri Kongo. Reka, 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 bajye ku ruhande, ndavuga general. Generali nde? Afande. Afande nde? Nk'abandi barenguje u Rwanda rukabatwara tubohoye. Eh? Hmm? Wagize ute? Ah, wundi. Wagize ute? Bahoje u Rwanda rukaba turimo hano. Ukaba urimo hano? Ewe. Uriya muniga mwana uzamo. Iyi mihanda ikomeje kugorana.